Yesu ashimwe twongeye kubiyegereza mu izina rya Yesu tubaramutsa aho muri hose ubuntu bw'Imana burushaho kubana namwe mu izina rya Yesu. Iri ni itorero rya Sept mu Rwanda by'umwihariko ingi ikaba ari paruwasi ya Kigali. Turabakirira mwese aho muri, tubaha ikaze mu iteraniro ryacu ryo kuri uyu munsi. Imana ibagire neza. Tubifurije rero icyumweru cyiza buri muntu wese ahari, abari mu mpande zose mwumve muhawe ikaze mu izina rya Yesu. Dutangira iri teraniro ryacu rero, reka dusome Zaburi y'ijana, hanyuma abari dutangiza iteraniro ryacu ry'uyu munsi. Turari ku buntu bw'Imana, imbaraga z'Imana, gukora kw'Imana kubane natwe kuri uyu munsi wacu w'icyumweru. Imana ibagire neza cyane. Zaburi y'ijana, duhereye ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa gatanu. Harabaho mwaba ari mu isi yose mwe, muvugirize Uwiteka impundu, mukorere Uwiteka munezerewe, muze maso ye muririmba. Mumenye yuko Uwiteka ari we Mana, ni we waturemye natwe turabe, turi ubwoko bwe, turi intama zo mu cyanya cye. Mwinjiye mu marembo ye mushima no mu bikari byo muhimbaza, mumushime musingize izina rye. Kuko Uwiteka ari mwiza, imbabazi zihoraho iteka ryose, umurava we uhoraho ibihe byose. Imana ishimwe cyane. Natwe uyu ni umunsi mwiza Imana duhaye kugira ngo tuyishimire, kugira ngo tuyinezererwe. Imirimo ikora iratangaje, kwizerwa kwayo ntikurondoreka. Imana tubera amaso muri byose. Turi intama zo mu cyanya cyayo, nayo ni umwungeri wacu. Zaburi ya 23 iravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wacu, Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Mu by'ukuri Imana ni umwungeri wacu. Natwe turi intama zo mu cyanya cyayo. Imana itwitaho, Imana yaturengera, itumenyera ibyo dukeneye, tubera amaso imbere n'inyuma, ubuntu bwayo buraduhagije. Izina rya Yehova rishimwe kandi rirahabwa icyubahiro. Dutangira iri teraniro ryacu, munyemerere tuzamura amajwi yacu dusenge, dushime Imana ko yabanye natwe, tuyiragize na gahunda z'amateraniro yacu kuri uyu munsi. Data twese uri mu ijuru, turagushimiye kandi tugaha icyubahiro muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Turagushimira kugira neza kwawe. Turagushimira yuko waduhisemo ukadutoranya. Turahamya ko turi intama zo mu cyanya cyawe, nawe uri umwungeri wacu. Utwitaho ukatumenyera ubuzima, ukatumenyera ibikenewe, ukatumenyera ibyo twifuza, ukatumenyera ibyo dushaka, ndetse kandi intambwe zacu zikarushaho kuyoborwa nawe mu mwanya ukwiriye. Igitondo nk'iki rero turagushimiye Mwami kuri kumwe natwe. Reka dutangira amateraniro yacu, ubane natwe. Mwuka wera w'Imana atuyobore, Mwuka w'Imana avugane n'imitima yacu, Mwuka w'Imana avugane n'ubuzima bwacu, Mwuka w'Imana avugane n'ibitekerezo byacu, Mwuka w'Imana yobore ubuzima bwacu bwose. Mwami turagushimiye rero, reka dutangirane, dutangirane nawe gahunda zose ziyoborwe nawe, ubuntu bwawe urushaho kugutwara mu mitima yacu. Ibyo byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe cyane. Turashima Imana ku bw'uyu mwanya mwiza Imana duhaye. Munyemereye noneho muri uyu mwanya dufate umwanya wo kuramya Imana, twakire abadufasha guhimbaza Imana, hanyuma nitumara kuramya no guhimbaza turagaruka mu mwanya dukomeza gahunda. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashimwe, sinzigera nibagirwa ya mirimo wankore. Wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashimwe, sinzigera niba nibagirwa ya mirimo.
mbwira ijambo iruhura umutima sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye wanyuzuze ibiri mumutima samashi wanyuzuze turashima imana abaririmbyi bacu imana ibaho umugisha badufashe kuramya imana no guhimbaza ubuntu bw'imana bubane nabo kandi namwe ubuntu bw'imana bukomeze kubana namwe reka rero dusabe abateguye ituro ryabo abateguye ishimwe abateguye icyacumi mwagitanga mwifashishije nimero mubona kuri screen zanyu yabi ya telefone yabi ya computer cyangwa se indi ari yose urimo gukoresha muraza kubona aho hasi nimero za code y'urusengero dukoresha mushobora kuyikoresha hanyuma umukozi w'Imana uri butwigisha ijambo ry'Imana araza gufata umwanya abasengere abasabira umugisha abakoze icyo gikorwa Imana bagire neza rero munyemerere tudatinze muri uyu mwanya noneho twiyegereze umukozi w'Imana kugira ngo atuzanire ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Turabashuhuje bakundwa umwami mudukurikiye aho muri hose. Ngendi Pastor Tuyisenge Emmanuel mbonye amahirwe yo kugira ngo mbazanire ijambo ry'Imana. Mbayikaze rero ariko mbere reka tubanje nze dusengere abantu batanze hanyuma turakomeza n'inyigisho Data mu izina rya Yesu dusengeye abantu bubashye ijambo ryawe bagatanga kugira ngo umurimo wawe ushobore gukorwa turabasengeye kugira ngo ubagirire neza waravuze ngo dutange nako tuzahabwa nsengeye imiryango yabo nsengeye akazi kabo nsengeye urubyaro rwabo nsengeye ibyo bakora byose nsengeye ubuzima bwabo kugira ngo umugisha wawe usesekare muri bo ndagushimiye mwami uko urabwo kwizerwa kuri bo kuko nabo babaye abo kwizerwa ku ijambo ryawe mu izina rya Yesu amen ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo ikiganza gitanga the giving hand ikiganza gitanga niryo jambo tujye kuganiraho iyo tuvuze gutanga ngira ngo si ikintu gishya kuko mu buzima bwacu bwa buri munsi turatanga nake tugahabwa ariko ni na byiza ko tumenya n'umugisha uri inyuma y'icyo gikorwa uko gutanga si igikorwa gifite inkomoko ku muntu ahubwo ni igikorwa gifite inkomoko ku Mana ibiva ku Mana byose ni byiza Bibiliya mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 iravuga ngo Imana iravuga iti turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe
batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kire byo n'inyoni n'inyoni n'ibisiga ni gikururuka hasi cyose Imana irema Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye Imana ibaha umugisha Imana irababwira iti mwororoke mugwire mwuzuri isi mwimenyereze ibirimo mutwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi muri iki cyanditswe tubonye ko Imana ariyo yabanje gutanga kandi itanga ikintu gikomeye itanga ishusho yayo tureme umuntu ase natwe agira ishusho yacu Imana yabanje kwitanga ubwayo gutanga ko mu buryo bw'ubumana kubanzirizwa no kwitanga ntushobora gutanga mu buryo bwuzuye utabanje kwitanga ubwawe Imana igikorwa cyo gutanga yatangije yihereyeho ibanza kwitanga itanga ishusho yayo umuntu noneho biriya tubwiye ngo imuha n'ubutware ku byo yaremye byose mu minsi itandatu yirema mu minsi itanu yabanje kuremwa k'umuntu Imana yaremye ibintu byose tubona uyu munsi irema inyamaswa irema ibiti irema irema ibyo tubona ibyo turebesha amaso n'ibyo tutarebesha amaso ariko byose biratubwiye ngo ibishyira munsi y'ubutware bw'umuntu imuha gutegeka buri kimwe cyose mu yandi magambo Imana ntiyatanze ishusho yayo gusa ahubwo yatanze n'ibyo yaremye umusaruro w'imirimo yayo mu gihe cy'iminsi itanu byose yarabitanze ibiha umuntu muri make yamuhaye byose noneho ku munsi wa gatandatu wa muntu iramurema umurongo wa 31 w'icyo gice Bibiliya iravuga ngo Imana ireba ibyaremye byose nuko byari byiza cyane buragoroba buracya uwo ni umunsi wa gatandatu Imana imaze gutanga isho yayo itanze n'ibyaremye bihaye umuntu biratubwiye ngo ibona ibyaremye byose ko ari byiza umugambi wayo wari wuzwe gutanga ni igikorwa cyiza iyo gutanga kubayeho Imana irabyitegereza ikabona ko ari byiza Bibiliya mu bice bibiri by'itangiriro ku murongo wa 8 haravuga ngo Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba ishyiramo umuntu yaremye Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ya ngobyi Imana yaremye ikayiha umuntu noneho ngo irayikeba ikeba igihande cy'iburasirazuba irangije igihe umuntu ariko ngo kirimo ubusitani bwiza kirimo ubusitani bwiza kirimo ibiti byera imbuto reka nkubwire Imana yari ifite ubundi buryo bwo kuremera Adamu ibyo kurya kuko igihe Abisirayeli bari mu rugendo bava mu Misiri bajya mu gihugu cy'isezerano hari aho bageze babuze ibyo kurya Imana ibaha imitsima ivuye mu ijuru Imana ibaha manu Imana yashoboraga guha Adamu manu cyangwa se ikamuha ikindi kintu kiribwa ariko yahisemo ko Adamu atungwa n'imbuto z'igiti ubundi iki twita imbuto amaronji ibinyomoro indimu turavuga ngo izo ni imbuto ariko ubundi ziri ya simbuto ariya ni amatunda ahubwo imbere muri ayo matunda harimo imbuto biriya byose iyo usatuye ririya tunda usangamo imbuto imbere kandi ni nazo bakoresha kugira ngo babibe nanone basarure imbuto zimeze nka zazindi rero Imana yemeye ko muri iyo ngobyi habamo ibiti byera amatunda kugira ngo Adamu arye ayo matunda noneho muri bwa buzima bwo gutungwa n'amatunda za mbuto zayo zimanuke ku isi noneho zimere kuko Imana yamubwiye ngo ahingire Eden muri wa murimo wo guhinga kubera ko isomye igice cya kabiri biratubwira ngo muri iyo ngobyi harimo umugezi ariko ngo umugezi wari ufite amashami ane ngo kandi ngo umugezi wuhiraga ingobyi yose mu yandi magambo iyo ngobyi yari ifite amazi ahagije kandi izo mbuto zari aho ngaho niba bibyazo n'ubuzima bwazo nabwo bwashobora kuzana ifumbire aho ngaho none imbuto ziguye mu butaka Adamu yahinga yahingira Edeni imbuto zikamera mu yandi magambo Imana yashatse kwigisha Adamu ihame ry'ibiba n'isarura Imana yashatse kumwigisha the principle of seed ihame ry'imbuto Adamu yagomba gutungwa n'imbuto ariko kandi Bibiliya yatubwiye ngo imubuze ibiti bibiri
yamubujije igiti cy'ubugingo imubuza n'igiti kimenyesha ikiza n'ikibi. Kubera iki yamwemereye ibiti byose ikamubuza ibingibi bibiri? Icya mbere, iyo usomye uko Adamu yaremwe biratubwira ngo Adamu yaremwe mu gitaka, noneho ngo Imana imuhumekera mu mwuka wo mazuru ngo umuntu ahinduke ubugingo buzima. Mu yandi magambo, Adamu ntiyari akeneye igiti cy'ubugingo kuko yari afite ubugingo buzima muri we. Eva ntiyari akeneye igiti cy'ubugingo kuko yari afite ubugingo buzima muri we. Niyo mpamvu Imana yababujije gusoroma kuri icyo giti, kuko niba gisoroma imbuto ziramera kandi Adamu ntazikeneye, afite ubugingo, ntakeneye ubugingo kuko arabufite. Igiti cya kabiri yamubujije ni igiti kimenyesha icyiza n'ikibi. Itangira igice cya mbere umurongo wa 31 bire yatubwiye ngo Imana irebe ibyo yaremye byose ibona ko ari byiza, ngo buragoro wa burashya ngo n'umunsi wa gatandatu. Imana yari izi ko ibintu byose bimeze neza, niyo mpamvu yamubujije gusoroma kuri igiti kimenyesha icyiza n'ikibi, kuko icyiza cyo yari yakibonye. Imana yashaka ko Adamu akomeza kubona icyiza, Imana yashaka ko Adamu akomeza kuba mu buzima bwiza, akomeza kuba mu mibereho myiza, akomeza kwishimira iyo ngobyi Imana yamushyizemo, kuko ibintu byose byari bimeze neza. Ariko Adamu kubera kutumvira kwe yasoromye igiti kimenyesha icyiza n'ikibi, amaze kugisoroma ikibi gitangira kumera ku isi. Imbuto y'ikibi Adamu niwe wagize uruhare kugira ngo imere ku isi, ariko Imana ntiyabishaka. Niyo cyatumye imubuza gusoroma kuri icyo giti, kuko ihame ry'imbuto nuko iyo usoromye imbuto ubuzizanye mu butaka kandi ziba zigomba kumera. Buri mbuto yose iba ifite ubuzima muri yo bwo kumera. Urazi turazi biba mu butaka, ariko ntacyo dukora kugira ngo ziveyo. Imbuto ziba zifite ubuzima muri zo butuma zizamuka zikongera kwera. Iyo Imana rero yabujije Adamu gusoroma igiti cy'ubugingo kuko ntiyari akeneye ubugingo yari abufite, imubuza gusoroma igiti kimenyesha icyiza n'ikibi kuko ikibi icyiza yari akizi. Imana ntiyashatse ko Adamu amenye ikibi. Hariho igiti cy'ikibi Imana itashaka, hari igice cy'ikibi Imana itashaka ko Adamu amenya. Ariko kubera kutumvira, Adamu yasoromye cya giti kimenyesha icyiza n'ikibi, ikibi gitangira kumera ku isi, Adamu amenye ikibi, umubabaro utangira kuza mu buzima bwe. Ubusanzwe Adamu na Eva bagomba kororoka, kuko Imana yari yabwiye ngo mubyare mwororoke, bagomba kororoka. Ariko wimuke bamaze gucumura, Imana yabwiye Eva ngo uzabyara ubabaye, uzororoka ariko uzororoka ubabaye. Umugambi w'Imana ntushobora gutsindwa, wowe nanjye twatsindwa, umugambi wacu watsindwa, ubushake bwacu bwatsindwa, imbaraga zacu zatsindwa, ubwenge bwacu bwatsindwa, ariko umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntushobora gutsindwa, kubera ko wifitemo ubuzima muri wo utuma ukomeza kumera. Umugambi w'Imana ufite ubuzima nk'ubw'imbuto. Niyo mpamvu Imana yashyize Adamu na Eva mu ngobyi y'imbuto, kuko yashaka kumwigisha ubuzima bw'imbuto kugira ngo amenye ihame ry'ibiba n'isaruro. Bibiliya tubwira ngo Adamu amaze gucumura nawe Imana yaramubwiye ngo gututubikana ko maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Tu mangeras à la sueur de ton front. Uzarya umaze kwiyuha icyuya. Umugambi w'Imana nuko Adamu yagombaga kurya, yagombaga guhengera ingobyi, ariko ntiyagombaga kwiyuha icyuya. Kwiyuha icyuya byazanywe no kutumvira, kubera ko yasoromye kuri cya giti kimenyesha icyiza n'ikibi. Wibuke yatagisoroma yari gukomeza kumenya icyiza, ariko amaze gusoroma iyo mbuto ikibi gitangira kumera ku isi, kuko niyo mbuto imbuto yagombaga kumera. Kandi iyo mbuto yasoromye yari ifite ibice bibiri, yari ifite icyiza ikagira n'ikibi, ikibi cyarahise kimera. Rero umubabaro uza mu buzima bwe. Adamu yagombaga guhingira ingobyi agabiba agasarura kandi atababaye. Eva yagombaga gutwita akabyara kandi atababaye. Icyo bari abantu basaruye mu kutumvira kwabo ni umubabaro. Iyo tutumviye Imana umubabaro uza mu buzima bwacu, iyo tutumviye ijambo ry'Imana umubabaruza mu buzima bwacu. Umugambi w'Imana ntushobora guhagarara. Icyo Imana yakugambiriye, icyo yakuremeye, icyo ikigufiteho kizaba, ariko kizasohora ubabaye kubera kutigeze wumvira ijambo ry'Imana. Imana itugirire neza. Amasezerano Imana yaguhaye azasohora, ariko kugira ngo asohore umunezero n'umubabaro bizaturuka kuri wowe. Niwumvira Imana amasezerano yazasohora umunezero kuri wowe, ariko nutayumvira azasohora umaze kubabara. Uyu munsi duhitemo gusarura ariko tunezerewe. Bibiliya yatubwiye ngo Imana ibuza Adamu gusoroma ku giti kimenyesha icyiza n'ikibi, kuko yangaga ko ikibi kimera ku isi. Iyo dusoromye igiti cy'ikibi tumeze ikibi ku isi, iyo dusoromye igiti cy'icyiza tumeze icyiza. Mu yandi magambo, icyo tubibye nicyo dusarura.
Iyo ubibye cyiza usarura cyiza, iyo ubibye kibi usarura kibi. Nubibi bitotsi uzasarura ingonera. Nubibi imbaraga ugakora cyane uzagira umusaruro mwiza. Icyo ubibye nicyo usarura. Nubibi urukundo uzasarura urukundo, nubibi urwango uzasarura urwango. Nubibi ibyishimo n'umunezero no kuvuga neza no kugirira neza abantu, ibyo nibyo uzasarura nawe. Kandi nubibi ikinyuranyo uzasarura ikinyuranyo, icyo ubiba nicyo usarura. Ubuzima bw'Imana bushingiye kwibiba n'isarura. Ariko kandi nkuko namwe wenda mubizi, inyigisho zo gutanga zikunze guhura n'ingorane nyinshi, zikunze guhura n'abazinenga benshi, zikunze guhura n'abazirwanya. Ariko si ukuzirwanya kunda, ahubwo ni impamvu yo kudasobanukirwa. Kubera ko ubuzima bw'Imana bushingiye mu gutanga, kuko Imana ubwayo iratanga. Ikiganza cy'Imana duhora dusaba, tubwira Imana ngo unyereke ikiganza cyawe, unyereke ukuboko kwawe. Ikiganza cy'Imana ni ikiganza gitanga. Uramutse uhuye n'Imana, icya mbere yakora ni uko yaguha. Uramutse uvuganye n'Imana, icya mbere yakora ni uko yaguha. Ni impamvu dusenga, ni uko dusaba ko Imana iduha. Imana rero kuva mu irema yashatse ko Adamu na Eva bamera nkayo. Ni impamvu yabaremye mu ishusho yayo, ibaremye uko iteye, ibaremye uko imeze. Hari abavuga ngo Imana mfite amatsiko yo kureba uko imeze, ariko Imana imeze nkawe. Imana imeze nkanjye, yaturemye mu ishusho yayo, ifite umutwe, ifite amaboko, ifite amaguru, iragenda, iravuga, irumva, iratekereza, irababara, irishima, iraririmba, iraseka. Imana imeze nk'uko umeze, uretse ko idafite kamere nk'iyawe. Ariko ubuzima bwo gutanga kugira ngo buze muri wowe, ubugendere mu bwumve, ni ukubanza kwizera. Impamvu bari abantu barwana no gutanga ntibabyumve, ntibabyakire, bakabisebya, nuko badafite kwizera muri bo. Hari ibintu by'ubumana, hari ukuri k'ubumana udashobora gusobanukirwa udafite kwizera. Biravuga ngo ari kutizera ntashobora kunezeza Imana. Kwizera niko gushobora gukingura umuyoboro wo gukorana n'Imana. Rero ihame ryo gutanga riragoye ko waryumva mu buryo bw'umubiri. Biravuga ngo mutanga namwe muzahabwa. Ushobora kuvuga ngo ya ibyo ngibyo ntago bishoboka, ndabizi. Hari ibitabo byanditswe byinshi cyane, aba ekonomiste bakomeye, abantu bizi by'icungamari, by'icungamutungo, banditse ibitabo, bashyira ngo amateori menshi, kandi kuyarwanya biragoye. Kubera ko bakurikiwe n'abantu benshi kandi babafata nk'abanyabwenge. Niyo mpamvu usanga ihame ryo gutanga rigora, kuko hari uvuga ngo se ubundi Imana ni umukene, ndayihaze kugira ngo nyifashe kandi nanjye ndemeranya nawe. Ubwayo yarivugiye ngo ntibuze, ntikennye, ntifite imbaraga nke, ntikeneye gufashwa, ntifashwa nkigize ikibuze. Nta kibuze cyatuma ikenera ko tugira icyo tuyiha. Ariko nanone kubera ko twaremewe kugendera umugambi wayo, tugakora ibyo ishaka, tugasa nayo, tugomba no gukora ibyo ikora. Niyo yabanje gutanga kugira ngo itwigishe gutanga. Kandi nukurikirana amateka y'abakozi b'Imana babaye, abantu bagendanye n'Imana, abantu bakoranye n'Imana, babaye inshuti z'Imana, bose baratanze. Adamu yananiwe gusobanukirwa ihame ryo gutanga, kuko yakira ibyo Imana yamuhaye gusa, ariko ntacyo we yigeze akora kugira ngo agire icyo abona gishobora kugarukira Imana. Ibyo Imana yaremye ni bya bindi na za mbuto zimezagaho ngaho, ariko we nta kintu yigeze akora, ntiyigeze asobanukirwa ihame ryo gutanga. Mu cyigisho cyiza gukurikiraho, nzigisha uburyo Abeli yatanze n'uburyo Imana yakoranye na Abeli cyane kuruta uko yakoranye na Adamu, kubera ko Abeli yubahirije ihame ry'ibiba n'isarura. Imana itugirire neza. Abakorinto ba kabiri ibice 9 ku murongo wa 10, Bibiliya isobanura neza ibya ryahame ry'ibiba n'isarura. Ikavuga ngo iyo umuwe by'imbuto n'umutsima n'imitsima yo kumugaburira, niyo izabaha ibongerera imbuto zanyu zo kubiba, kandi igwiza imbuto zo gukiranuka kwanyu. Namwe muzatungishwa muri byose ngo mugire ubuntu bwose butuma Imana ihimbazwa. Bibiliya tubwiye ngo ihumu wibye imbuto, bishatse kuvuga ngo ntacyo watanga utahawe n'Imana. Bishatse kuvuga ngo ntacyo ufite utahawe n'Imana, ntacyo utunze utahawe n'Imana. Amafaranga ufite muri banke ubitse n'Imana yaguhaye. Umugore utunze, umugabo wawe n'Imana yamuguhaye. Abana bawe n'Imana yabaguhaye.
imbaraga zawe ubuzima bwiza ufite ni Imana yabuguhaye. Iyo company yawe, akazi keza ufite, inshuti ufite, ama connection ufite, ashamikiyeho umugisha uza mu buzima bwawe bwa buri munsi, byose byavuye ku Mana. Ntacyo umuntu atunze kitavuye ku Mana. Biratubwiye rero ngo wihe umubibyi imbuto. Bishatse kuvuga ngo icyo dusabwa kubiba n'icyo twahawe n'Imana. Nta muntu n'umwe ufite icyavuye kuri we, kuko twese tuva mu nda z'ababyeyi bacu twambaye ubusa, ntacyo dufite, ntacyo twazanye ku isi. Ibyo dufite byose twabihawe n'Imana, kuko byose twabisanze ku isi. Byaba rero ukutizera cyangwa kudasobanukirwa ubumana uramutse uvuze ngo ibi ni ibyanjye, ntabwo Imana ibifiteho umugabane. Waba wishutse cyane ukuba wirengagije ko waje mu isi ntacyo uzanye. Ibyo dutunze byose byavuye ku Mana. Niyo mpamvu nta muntu ukwiye gusigana n'umutima we igihe cyose umwuka w'Imana mukomanze kugira ngo atange. Dutanga kubera iki? Dutanga kubera ko twabanje guhabwa. Icyo dutanga ni icyo twahawe. Ariko nyine hari uvuga ngo oya, njye ibyo mfite ni ibyanjye. Ndetse hari nubwo tuvuga ngo biriya ni iby'abapasiteri bigisha kugira ngo babone ibibatunga, batungwe n'imitsi y'abantu. Hari byinshi cyane bivugwa muri ubwo buryo. Ariko kandi ntitunahamagarirwa guha abapasiteri gusa, ahubwo duhamagarirwa gufasha muri rusange. Kubera ko uwananiwe guha gutanga mu rusengero ibyo bitabona guha abapasiteri, burya na mugenzi we ntashobora kumuha. Uwananiwe gutanga mu nzu y'Imana n'umuturanyi we ntiyamuha, n'imfubyi ntiyayifasha, n'umupfakazi ntiyamugirira neza, n'umushonje ntiyamugaburira, kubera ko imbuto yo gutanga itari mu buzima bwe. Ariko dukwiye kwibuka ko dukwiye gutanga wahawe. Bibiliya ikavuga ngo mutange namwe muzahabwa. Twabanje guhabwa, kandi iyo dutanze turongera tugahabwa. Mutange namwe muzahabwa. Hari aho tumera nk'abana bato, kuko umwana muto ufata umugati ukamuha, wamusaba akahisha inyuma ye akanga kugwa, kandi ari we wamuhaye, kandi we dusigaranye indi n'ejo azakenera umugati, kandi ari wowe uzawumuha. Ntidukwiye kugira ubugugu cyane, kubera ko ibyo dufite Imana itaduhaye ibindi ikatubwira ngo ngaho mubeshweho n'ibyo mufite ntibyadutunga. Nubwo waba ufite ibigega bingahe ntibishobora kugutunga, igihe kiragera bigashira. Niyo mpamvu dukwiriye gutanga kugira ngo natwe duhabwe. Biravuga ngo mwibikira ubutunzi bwanyu mu ijuru, aho ingese n'inyenzi zidashobora kuburya. Bumwe mu buryo bwo kubika ubutunzi mu ijuru harimo gutanga, ariko gutanga kujyanye no kwizera. Kuko utanga atizeye abakoze igikorwa cy'umubiri nta musaruro ashobora kubona. Ashobora kubona umusaruro mu buryo bw'umubiri, ariko ntiyabona umusaruro mu buryo bw'ubumana. Gutanga ko mu buryo bw'Imana ari nako gutanga gukingura imiryango y'ibitangaza, ni ugutanga gukoranye kwizera, ko kwizera kwa activating ibitangaza by'Imana. Ku muntu udafite kwizera muri we, iyi mvugo ntashobora kuyisobanukirwa, kubera ko idafite logique yariyo yose. Ariko kwizera ni kugendana na logique ya kimuntu, kwizera kugendana na logique yo muri. Biratubwiye ngo Imana ihu muhinzi cyangwa se umubibyi imbuto, yarangiza ikamuha n'umutsima wo kumugaburira. Ndagira ngo tujyane aha ngaha. Mu kiganza cy'Imana habamo umutsima, ikindi hakabamo imbuto. Imana iguha umutsima kugira ngo ugutunge, yarangiza ikaguha imbuto kugira ngo uyibibe. Ndagira ngo tujyane. Hari abantu batanga cyane, ariko bagatanga badafite ishurirwa, kandi nyuma bakaza kugeragezwa. Gutanga kugomba kugendana n'ihishurirwa ry'Imana. Iyo utoje ubuzima bwawe gukorana n'Imana, iyo utoje ubuzima bwawe kugendana n'Imana, gukora ubushake bw'Imana, kumva ijwi ry'Imana, gukora icyo Imana ikubwiye, kumenya umugambi w'Imana no kuwugenderamo no kuwukorera, birakorohera cyane. Umenya icyo ufite, niba ari umutsima cyangwa se niba ari imbuto. Kandi nibisaba ngo kibe gitoya, kuko kenshi Satani araturiganya. Hari ubwo uba ufite amafaranga make, reka tuvuge wenda ibihumbi ijana, tuvuge amadolari ijana. Noneho umutima ukakubwira ngo ufite bike, nawe gerageza wirwaneho, nta mpamvu yo kubitanga uko nawe urabikeneye. Nshuti yanjye, ntabwo dutanga iyo dufite byinshi, ahubwo dutanga iyo tumenye ko icyo dufite ari imbuto. Ntukarye imbuto, kuko nurya imbuto uzicwa n'inzara. No mu buzima busanzwe abahinzi
barasarura ariko bakarobanura mu imbuto bakazishyira ku ruhande barangiza ibindi bisigaye bakabirya niba ari ibishyimbo niba ari amashaza basaruye aravuga ngo iyi ni imbuto akayibika neza akayibikira ihinga ry'ubuta yanduze akavuga ngo ibi ni ibyo turya rero umuntu ukorana n'Imana mu bigendanye n'ihame ryo gutanga agomba kumenya ibyo bintu byombi ugomba kumenya niba ibyo ufite ari imbuto cyangwa asari umutsima kandi ibyo ngibyo n'Imana ibikubwira wowe ni wabyibwira ubwawe ariko iyo wemeye kugendera mu bushake bw'Imana ishurirwa ryayo riza kuri wowe risobanutse neza noneho rero nufata ikimana yaguhaye nk'umutsima ukakibiba uzicwa n'inzara kuko ntiyakiguhereye kukibiba yakiguhereye kukirya Imana itugirire neza nanone nufata ikimana yaguhaye nk'imbuto ukakirya nanone uzicwa n'inzara mu gihe cy'isarura igihe abandi babitse imbuto bakayihinga bazaba basarura wowe uzicwa n'inzara ibi ni ibiba mu buzima bwacu bwa buri munsi wenda ntubimenye ariko uyu munsi urabimenye uko ukurikiye inyigisho Imana itugirire neza igihe cy'inzara mu minsi y'umuhanuzi Eliya inzara yarateye mu gihe cy'amapfa urabizi ko bamaze imyaka itatu n'igice imvura itagwa amapfa aratera noneho Eliya nawe arasonze Imana yamubwira ngo najye kureba umupfakazi noneho uwo mupfakazi amugaburire ahageze iyo ni inkuru iri muri Bibiliya asanga asigaranye utuvuta duke n'agafugake yago arimo ashaka inkwi kugira ngo akavuge akarye n'umwana we hanyuma bipfire Bibiliya ivuga ngo Eliya asaba uwo mupfakazi kuvuga ho gatsima yarangiza akakamuzanira akakarya ndagira ngo dusobanukirwe iri jambo neza nawe uritekereze nk'uko nange rimwe na rimwe nditekereze wibwira ko byaba byoroheye buri wese gufata agafu gake wari usigaranye n'utuvuta duke wari usigaranye wari kurya n'umwana wawe kandi uri umupfakazi igihugu cyose cyarumye amatungo yarapfuye inyamaswa zarapfuye imigezi yarakamye ntufite ahandi hantu uri bwirukire wibwira ko byoroshye ko wafata utwo tuntu warutezeho amakiriro warangiza ukaduhereza umuntu utazi umupfakazi ntiyarazi Eliya ntiyarazi uwo ari we umugabo wari ugeze aho ngaho ntibari baziranye ariko uyu mupfakazi Imana yamugiriye umuntu uko yashaka kumugirira neza buriya hari igihe Imana ishaka kugirira umuntu neza hari igihe Imana ibona imbere yawe hameze nabi gerangiza ikakwigisha kubiba kugira ngo uzasarure mu bihe by'amapfa Eliya aramubwira ngo genda ukavuge ukanzanire nkarya umuntu wari ugeze iwe yari umuntu usanzwe ariko yari afite ubuntu yari afite grace tubiba muri grace tubiba mu buntu iyo umenya aho ubuntu buri urahabiba iyo umenya aho ubuntu buri uruhashyira imbuto sinemeranya na gato n'umuntu uvuga ko hari abantu ngo batanga mu rusengero bagakena ibyo ntabwo ari byo keretse yabibye ku muntu udafite ubuntu bw'Imana keretse yabibye ku muntu udafite amavuta y'Imana aho ngaho rero ntahishurwa wagize ariko ntushobora kubiba mu buntu bw'Imana ntushobora kubiba umurimo w'Imana ntushobora kubiba mu mavuta y'Imana ntushobora kubiba mu muntu mu buzima bw'umuntu ufite umuhamagaro ufite amavuta ufite intego y'Imana iri ku buzima bwe ngo hanyu mukene ntabwo bishoboka icyo kintu nikigeze kibaho kandi ntigishobora kuba ko Imana yabwiye Abisiraheli ngo nimugende mujyane ibyo kurya mu nzu yanjye kugira ngo mbagomorere imigisha gutanga mu nzu y'Imana gutanga hari ubuntu bw'Imana bizana umugisha guha umukene bizana umugisha guha umushonje bizana umugisha kubera iki bizana umugisha nuko iyo uhaye umukene ubuhaye Imana reka turebe ijambo ry'Imana riri muri Zaburi hanyuma ndaza kugaruka kuri iyo nkuru ya Eliya nari ntagiye kubabwiraho Zaburi ya 41 reka twumve icyo birivuga 41 umurongo wa kabiri biravuga ngo hahirwa uwita ku bakene uwiteka azamukiza ku munsi w'ibyago uwiteka azamurinda mukize kandi azahirwa ari mu isi kandi ntumuhe abanzi be kumugirira uko bashaka iyo uhaye umukene iyo uhaye umunyamibabaro umuntu wa buraya umuntu wambaye ubusa umuntu utagira shinge na rugero wabuze uburyo bwo kwishyura ubwisungane mu kwivuza udafite icyo agaburira abana be wananiwe kwishyurira ishuri abana be uyu mukene ukamugirira neza ukamuvuza yarwaye
ugasangira nawe. Biratubwiye ngo icyo gihe ngo ubuhaye Uwiteka, kandi ngo Uwiteka azagukiza ku munsi w'ibyago byawe, kandi ngo Uwiteka azakurinda agukize, kandi ngo uzagira ihirwe ukiri mu isi, kandi ngo ntazigera ahabanzi bawe kukugirira ibyo bashaka kubera ko wahaye umukene. Gutanga bizana umugisha kuko ari igikorwa cy'ubumana, ikiganza cy'Imana gihora inyuma iyo umuntu utanga. Imana itugirire neza. Tugaruke ku nkuru za Eliya. Bibiliya itubwira ngo wa mupfakazi arumvira kubera icyo yumviye, nuko Imana yamugiriye ubuntu akagira ishurwa ryo kumenya ubuntu bw'Imana bwari mu buzima bwa Eliya. Eliya yari umuhanuzi ukomeye. Eliya yari umuntu uri gukorana n'Imana, yari umugambi w'Imana. Nibyo, yari yambaye bisanzwe, yagendaga bisanzwe, ariko yari umuntu ufite umugambi w'Imana. Ntabwo uzigera ubona Imana iza n'amaguru igenda yambaye ikote, ntabwo bishoboka. Ariko Imana izaza mu muntu. Imana izaza mu muhanuzi. Imana izaza mu mukene. Imana izaza mu munyamahanga ubabaye. Imana izaza mu ndushyi. Uwo muntu nuramuka ubibye mu buzima bwe, uzaba ubibye mu buntu bw'Imana. Bibiliya iravuga ngo Eliya afata ka gatsima arakarya. Gerageza utekereze, wibaze kuri Eliya yicaye harya agatsima ku mupfakazi uri hariya, umwana w'imfubyi amureba, Eliya nawe yicaye harya. Tekereza ni nko kubona pasiteri yicaye harya ibyo kurya by'indushyi iraho ngaho. Ariko wibuke Eliya Imana yari imutumye kugira ngo igirire neza uriya mupfakazi w'Isarafati. Biratubwira ngo amaze kurya aramuhanurira ngo aramubwira ngo ndahiye Uwiteka nkorera. Kugeza ubwo ibyo kurya bizabonekera. Kugeza ubwo isarura rizabaho. Imvura imaze kugwa abantu bakabiba bagasarura. Ndahiye Uwiteka Imana nkorera. Ifu ntizabura mu kibo cyawe. N'amavuta ntazabura mu mperezo yawe. Kandi niko byagenze. Inzara yari nzishira uriya mupfakazi n'umwana we babyibushye bameze neza. Kubera ko yari yumvise ijambo ry'ubuhanuzi. Imana, kubera ko yakundaga uriya mubyeyi, yashaka kugirira neza uriya mwana w'imfubyi, yohereje umukozi wayo muri uriya rugo kugira ngo babibe mu buzima bwe, hanyuma basarure byinshi ibakiza akaga kari kabugarije. Iyo Eliya atagera muri uriya rugo, baba barariye barangiza bagapfa. Niyo barya uriya mutsima bakanga kumva icyo Eliya ababwiye, n'ubundi bari gupfa. Ariko kubera ko bumviye bakemera gutanga, bakemera kubiba imbuto yabo, Imana yabagiriye neza. Noneho rero icyo uriya mupfakazi yari afite mu kiwo cye, icyo yari afite mu mperezo ye, nticyari umutsima ahubwo cyari imbuto. Niyo mpamvu Imana yamugiriye ubuntu kugira ngo akimenye. None harakibiba, amaze kukibiba arasanga. Bireya tubwiye ngo ihu muhinzi ihu mubibyi imbuto ikamuha n'umutsima, niyizabaha namwe. Imana niyitanga imbuto kugira ngo tuyibibe, igatanga n'umutsima kugira ngo tuwurye. Uwo ni umuntu, urwo ni urugero rw'umuntu wabibye imbuto hanyuma akaza gusarura. Ariko muri Bibiliya hari ahandi nanone Imana yagiye ibwira abantu ngo barye, nibahunike barye. Igihe Yosefu yoherezwaga mu Misiri nyuma yo kugurishwa na bene se, umwami Farawo yararose, arota inzozi, arota inka zinanutse ndwi zimira inka zibyibushye ndwi. Hanyuma Yosefu aza gusobanurira umwami inzozi, aramubwira ngo hagiye kubaho igihe cy'uburumbuke bw'imyaka irindwi, nyuma hazabaho igihe cy'amapfa, igihe cy'inzara ikomeye cy'imyaka irindwi. None rero nimuhunike nimusarure, kuko icyo gihe bari bafite umweru ukomeye Imana yabahaye kweza cyane. Noneho musarure muhunike cyane kugira ngo ibi byo kurya bizabarenze iriya myaka irindwi y'inzara. Kandi niko byagenze. Noneho icyo Imana yari ibahaye muri iyo myaka irindwi ya mbere nticyari imbuto, ahubwo cyari umutsima. Ibaha guhunika cyane kugira ngo bazabone ibyo barya mu gihe cy'imyaka irindwi y'inzara. Imana rero iyo mukorana irakubwira ngo, irakwigisha ngo iki nkuhaye ni umutsima, genda ukirye n'abana bawe. Iki nkuhaye ni imbuto, genda ukibibe. Igihe cy'umuhanuzi Elisa, hari umupfakazi nawe wamuje imbere aramutakira, aramubwira ngo umugabo wanjye yari umuhanuzi kandi yarapfuye, none dore umuntu twari dufitiye umwenda aje gutwara abana banjye ngo bagire imbata. Ariko umuhanuzi Elisa aramubwira ati noneho genda utire, genda wikingirane mu nzu n'abana bawe, utire ibibindi, utire ibintu, hanyuma
wikingirane mu nzu n'abana ba Imana imugirira ubuntu bya bintu bizanga amavuta. Noneho Elisa aramubwira ngo genda ugurisha ayo mavuta wishyura umwenda, ariko amavuta asigara agutungane n'abana ba. Mu yandi magambo, wibuke ko icyo ngicyo nkuhaye ni umutsima. Sinshaka ko wongera gusonza kandi umugabo wawe yari umukozi w'Imana. Icyo nkuhaye ni umutsima, agenda ayo mavuta agutungane n'abana ba. Iyo uri gukorana n'Imana, iguhishurirwa ukamenya niba icyo uhawe ari umutsima cyangwa se icyo uhawe ari imbuto. Kandi iyo uriye imbuto bikuzanira ingorane, niyo ubibye umutsima nanone bikuzanira ingorane, bisaba ngo iryo hishurirwa ribe mu buzima bwawe. Uyu munsi rero Imana ivugana n'umutima wawe. Imana itoze ubuzima bwawe, ikwigishe kubiba imbuto, ikwigishe kurya umutsima. Kuko hari abantu babifata byose bakabirya kandi nyuma bagatakaza umugabane. Erega ushobora kuvuga ngo ese bari abatanga bo ibyo bafite ni ibiki, ko nta etaje bubatse, ko nta modoka ihenze mbabonana, ubundi kwa batanga byo bimaze iki? Kuba bora batanga mu nsengero, kuba batanga icyacumi bimaze iki? Bimaze iki? Ariko wibuke, kubera ko gutanga ari igikorwa cyo kwizera, kandi kwizera ni gufite ingororano muri uyu mubiri gusa. Kwizera ni ikintu gifite ingororano na nyuma y'ubugingo. Ntabwo dutanga kugira ngo twubake ama etage gusa, ahubwo dutanga kugira ngo tugire umugisha muri ubu buzima, ariko tugire n'umugisha na nyuma y'ubu buzima. Ariko kandi Dawidi yaravuze ngo nari umusore none ndashaje sindabona umukiranutsi aretswe, ko gutanga bifitanye isano no gukiranuka. Mu nyigisho ikurikira nzagarukaho, ntukabure kuyikurikirana. Sindabona umuntu watanze ngo akene. Sindabona umuntu utanga ngo abe umukene. Niba ushaka kubyumva mu buryo bw'umubiri, reka nk'urwo rugero. Aba bantu baherwe bakomeye ku isi, dufata urugero rwa Bill Gates, ni umwe mu bakire bakomeye ku isi. Iyo ukurikiranye ubuzima bwe, usanga ari umuntu utanga cyane, ndetse n'umuryango w'abibumbye Bill Gates aratanga. Ejo bundi gihe umuryango wita ku buzima ku isi wagiraga ibibazo Amerika ikuyeho inkunga yayo, Bill Gates yatanze amafaranga menshi kugira ngo azamure uriya muryango. Abantu bafite ubutunzi bukomeye cyane ku isi ni abantu batanga cyane. Niba ushaka gukira, niba ushaka gutera imbere, niba ushaka kugira byinshi, niba ushaka kugira ubuzima bwiza, wige kubiba, wige gutanga, kandi Imana izaguha umugisha. Imana ikugirire neza. Niba nkurikiye uyu munsi rero, gutanga si igikorwa cy'amagambo gusa, ahubwo gutanga ni igikorwa, ni ikintu kigomba gushyirwa mu bikorwa. Uko kwizera si amagambo. Yakobo yaravuze ngo nyereka kwizera kwawe kw'amagambo, nanjye nkwereke kwizera kwanjye gufite ibikorwa. Uhereye uyu munsi witoze gutanga, kandi Imana izakugirira neza. Ntushobora kumenya umumaro wo gutanga utaratanga. Birabeho ni mu ngerageze, murebe ko ntazabagomorora imigisha. Ntushaka kugerageza Imana utaratanga, gerageza utange, hanyuma usigare ureba igisubizo cyabyo. Imana ikugirire neza. Ndagira ngo nkusengere wowe unkurikiye uyu munsi. Kandi ntutange ubutunzi gusa, ahubwo unatange ubuzima bwawe, kuko Imana mbere yo gutanga ibindi yabanje kwitanga ubwayo, itanga ishusho yayo. Nawe utange wowe ubwawe, utange ubuzima bwawe ubuhe Imana, utange umutima wawe ubuhe Imana, utange ibitekerezo byawe ubihe Imana, wemere kugenga ubuzima bwawe kugira ngo ishurwa ryo gutanga ribone uko ryubahirizwa mu buzima bwawe. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, ndasengera abankurikiye uyu munsi, bakurikiye inyigisho ikiganza cyo gutanga. Mwami, reka ikiganza cyawe gitanga gikorere mu buzima bwawe. Hari abankurikiye bakennye badafite shinge na rugero, hari ababuraye, hari abiriwe ubusa, hari abambaye ubusa, hari abarwaye babuze uko bivuza, hari abakennye mu miryango yabo. Ndabasengeye mu izina rya Yesu, hanuriye imibereho yabo nk'uko yari yahanuriye umupfakazi, kugira ngo ubuzima bwawe butangire kubahirizwa muri bo. Reka itegeko ryo kubiba no gusarura ritangire kubahirizwa mu buzima bwabo. Sengeye imitima yabo kugira ngo umutima wanga gutanga ubavemo, ahubwo batangire kumenya icyiza kizanwa no gutanga. Uyu munsi reka ubuzima bwabo buhinduke. Ndagushimiye Mwami, mu izina rya Yesu, amen. Imana ikugirire neza. Murakoze cyane, turashima Imana muri uyu mwanya.
kandi dushimira n'umukozi w'Imana watugezeho ijambo ry'Imana, tumusabira umugisha ndetse namwe aho muri hose tubasabira umugisha, ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe, twongera kubakangurira ndetse no kubararikira kuzakurikira iteraniro ryo ku munsi wa kabiri, kuko n'ubundi iyi n'inyigisho ikomeza, tuzaba tujye azaba twigisha inyigisho ya part 2. Hanyuma rero tubasabire umugisha, ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe, tubifuriza kuzagira icyumweru cyiza mu izina rya Yesu. Amen. Shalom, shalom.